matayizi tibara bikabya bigasa nkaho leta yafunze insengero yafunze ibintu byacitse bikavuga mu isi yose bigasa nkaho hateye ikintu cyo kwanga kwemera cyangwa cyo kwanga imana cyangwa cyo kugira mureke kubeshya ubanza perezida atabizi ibintu byo gufunga insengero n'icyaha ndabizi ntabwo nshaka wumpa ruswa ngo munjyaho mu izina ryiza ngo buriya byabaye ko atabizi kandi mbizi ahubwo sinabishaka na busa ibintu by'akajagari aho ariho hose noneho niyo byaba biri mu madini ntabyo nshaka nzabirwanya rwose ntabwo kubeshya abaturage kurinda aho bagira ibi bibazo bigomba kwihanganirwa na busa ikindi noneho nacyo kiri aho cyane maze iminsi cyumva narakihoreye ariko noneho ndagira ngo nyiganire inama amaze iminsi mbona ku mbuga zikoranya amakuru ibintu bijyanye na churches ibiriziya cyangwa n'amakanisa ibiki iminsi mbibona kandi sibwo bwa mbere hari ubundi icyo kibazo cyavutse sinzi niba bamwe mubyibuka baza hari abantu basa nabi bijijisha ntibagire memore ikintu cy'amakanisa ni iki murabanza mugahera ku induru ikavuga bafunze amakanisa babanje ugahera kuvuga ngo ariko ubundi yagiyeho ate amakanisa cyangwa ni iki ukabona amakanisa mu Rwanda ngo amakanisa bafunze ibihumbi amakanisa ibihumbi ni iki mwarwaye iki koko abanyarwanda ariko ngira ngo ni ibibazo byo kuba abanyafurika dufite ikibazo rwose imbaraga twari dukwiye kuba dukoresha gukemura ibibazo bya buri munsi bitureba biduha umutekano biduha bituzamurira ubukungu bituma umunyarwanda atagira inzara atagira biriya bibazo navugaga zose mugiye kuzimarira mu bintu ko twagize iki kiganiro tukakiganira bihagije ndetse bigasa nk'aho hafashwe umwanzuro habaye iki nyuma yaho ku buryo twongera tugasubira hahandi ubu koko mwebwe nk'abanyarwanda n'aba bicaye mwebwe abadepite mwicaye hano ubwanyu ubu hejuru yo kuba umudepite mwumva mufite aho mushingira ku buryo buri wese muri mwe yagira ikanisa mu gikari cye ukaba umudepite ukaba umupasitori ukagira ikanisa warangiza erega abantu bakishyura bakabishyura n'ubu udafite na wa wundi wabujije ibikorwa byari bikwiye kuba bimuha amafaranga agomba kwishakamo amafaranga akuzanira akaguha ni ukuvuga rero abantu bavugishije ukuri ayo makanisa amwe yagiyeho kugira ngo abantu bakamure na duke abantu bafite bibonere umutungo wabo
ni iki ni ndwara ki ubwo horana abo rero bameze batyo hari nubwo ugira uti wenda bifite ishingiro ariko wenda niko mubyumva sinze sibyo ko bamwe tutabyemera uhuye n'umuntu arahuye ngo urareba ninjoro nari ku musozi kanaka nabonekewe nahuye n'Imana navuganye nayo waba ugihe ugahura n'undi akakubwira nawe ukundi Imana ibyo yamubwiye wahura n'undi ni umuhanuzi arahanura ibizabejo kuri kanaka no kuri kanaka mbere na mbere njyewe mpuye nawe ukambwira ibyo nabanza kukubaza niba utari umusazi ngomba kuba uri umusazi niho nahera icyakabiri nagusaba ubuhamya evidence ibingibi uvuga yuko warayihuye n'Imana ibyo yagutumye cyangwa yakuntumyeho nyereka gihamya ariko abanyarwanda mwarapfuye mugera ahangaha ku buryo umuntu aza akabarindagiza ari umuntu warindagiye akaza akabarindagiza mugakurikira ntibibe hamwe ntihabe handi bikaba ahantu magana ibihumbi igihugu se ubwo kiba kikiriho ko mwashize mutabaho ariko ubundi ibijya kubaho byo hari ibyo twari tumenyereye hari bitwavutse bamwe muri twe tunashaje turabisanga byamenyerewe abantu ibyo ntabwo nzirwa njya kubibaza nubwo niyo naba hari hatari ibyo nemera nta mpaka najyamo cyangwa nta rubanza najyamo ndabyihora bikamera gutyo ariko ibindi by'amafuti bidusanga hano mwebwe abantu bakuze abantu bazima abantu mufite ibyo munyuzemo umuntu akaza akarindagiza igihugu cyose agafata igihugu akakigira ingwate namwe mukarindagira mugakurikira waturuze se ubwo yarakarabye wa mugani w'ikinyarwanda abandi ngo muraho mwagiye mu mashuri mwarize mwaraminuje muraho muri abantu birasi babandi bavivip warangiza ugashukwa n'umusazi ukamukurikira ntunamubaze utari kurantwara he ariko handi muranabizi hari n'abo bicaga hari n'ubwo abantu bica rimwe niba mujya mukurikira amakuru simbizi nko mu bindi bihugu umuntu unera atyo w'umusazi agatwara abantu akabatwara ahantu abantu benshi magana ngaya akababwira ibyo bakora akababuza kurya akababuza gufata iki akababuza kugera gute abantu bagapfa murabizi murabumva murabikurikira cyangwa n'ibyo mpimba cyose n'ibyo mushaka mwebwe n'ibyo mushaka kubamo ibyo mushaka uwo muraha muhagarariye abaturage b'u Rwanda barabatoye ngo mwarangiza n'ibyo murimo niba mushaka kuba pasiteri muve mu budepite mugende mu bapasiteri ariko nabwo mbere yuko muba abo bapasiteri cyangwa muba amazina yabo sinyazi neza ibyo bindi mujyamo mujya gushuka abantu mukabahanurira wabanje ukihanurira se wowe urajya guhanurira abandi bantu ngo babwire ngo bazaba batya wowe wabanje ukamenya ibyo uzaba wowe urahuri uri icyo uri cyo ntazi urajya gushuka abantu ngo biragenda bikajya no muri politiki ni nko kuyobya abantu bakajya mu bwonko bwawe bakaguhindura uko ugomba gutekereza uko ugomba gukora buri kintu
ibyishiga bizanaturuka no hanze byo kuza kuvuga abanyarwanda abanyarwanda ukuntu bagenda n'ibintu bakora mureke tubajanemo urujijo tuba bakaza bigize bitangaza namwe mugakurikira nta utekereza nta ubaza nta ugira ati muje hari kese hari izindi maza nyinshi ngo abashinzwe ubutabera bamwe barabizi erega hari uburyo bwinshi bwo kwica abantu bagapfa bakaremba cyangwa ukabambura ibyabo nabike bari bafite bakayobora hari abandi baza bakubwira ko bagiye kukugira umukire ukabanza kakaduke wari ufite ateza n'igihumba aho ukakizana bakaguha bitatu ukagenda ukabuze uriya muntu ukongera ukagaruka watanze igihumbi wavanyemo bitatu bikajya kurangira bakuvanyemo 20 ibyo nabyo ntimubizi ntibibabamo hano hari utabizi ibyo rero byavuye naho bijya no mu madini bijya no mu nsengero bijya mu ki nabyo biba bityo ubu abanyarwanda mwararindagiye mufite icyo kibazo ariko ubundi izo nsengero cyangwa ayo madini n'abayayobora niki ubundi ntibifite uko bigomba kujyaho niba ari ibintu amategeko abigenga niba byujuje ibyangombwa ibyo birumvikana mwebwe nk'abadepite muzashyireho n'uburyo bw'ibyo byangombwa ni ibiki maze rero baragiye ukuntu babarindageza umuntu waje akora ikibi ariko yitwikiriye Imana bari kuvuga ngo ariko se umuntu uvuga ibintu by'Imana ndamuvugaho Imana ntinyumva nawe ariko uyu muntu ko ari nkawe nawe ko ari umuntu nkawe wagiye ahubwo we yagiye kumwemerera guhinduka Imana gute n'umuntu nkawe ntabwo ari Imana ibyo avuga n'ibyo akora ubukwiriye kugira icyo bibazaho ntabwo mwese mwabindindagizi mukaba u Rwanda bakarusenyeje mugasangaga n'ibi byose tuvuga dushaka gukora biteza igihugu imbere hari umuntu waje abica mu mutwe ku buryo n'inshingano mufite cyangwa ari ibyo mwagombaga kwikorera mwebwe ubwanyu ari n'ibyo mukorera igihugu mukabivaho mukajya kubinda na icyambere ibyo byose mvuga hari amategeko ariho cyangwa se niba ashaka hari biri na ngombwa kuyanoza hari ibitari biriho muri aya mategeko muri hano n'abandi banyarwanda mushyiraho ayo mategeko atugenga tugomba kubahiriza kugira ngo tutaze kuba abantu baraho bintuza gusa tugomba kubahirizwa rero ibitubahirije amategeko ntibikwiye kubaho ubwo nabwo nabonye ku miniya bavuga ngo ibi bintu ariko banza perezida atabizi ibintu byo gufunga insengero n'icyaha ndabizi ntabwo nshaka wumpa ruswa ngo mungeho mu izina ryiza ngo buriya byabaye ko atabizi kandi mbizi ahubwo sinabishaka na busa ibintu by'akajagari ahariho hose noneho niyo byaba biri mu madini ntabyo nshaka nzabirwanya rwose niyo mpamvu niyo mpamvu mwebwe nk'abadepite n'abandi mufatanyije n'izindi nzego hajyeho uburyo buyobora abantu mu nzira
yumvikana utafite uwo buhutaza iyo mvuga udafite uwo buhutaza ntabwo mvuga muri abo ngabo babirimo bakora ibyo abo bakwiye guhutara abo mvuga badakwiye kugira icyo bahutaraho n'aba baturage mukwiye kuba muyobora abanyarwanda nibo mvuga Abanyarwanda mubeshya mubeshya mukabajijisha mukabatwara aho badakwiye kuba bajya mukabambura n'abike batuze mwebwe mukabigira ibyanyu bigomba guhagarara byanze bikunze cya gatatu rero noneho nge nzabageraho inama nabyo mukakireba niba atari ko bikwiye aba bantu bateka umutwe bakanyura muri ibi by'amadini bakanisa mu biki bakambura abantu ibyabo bagatwara amafaranga umutungo wabo biraza gutuma dushyiraho umusoro umuntu araza gutunga umuntu ajye asorera icyo yinjije waba wakinjije ku binyoma wabeshya abantu ukabatwara ibyabo igihe tutara urwo rubanza rutaraba tutaraciba rw'uko ibyo wakoze ari ibinyoma cyangwa iki bikabanze hajyeho umusoro naho gukora business uyinyujije mu nsengero ngo ntawe uza ayo wiba abaturage ati nibura tuzayagabana ajye muri leta ajye gufasha abo tuzasanga baragiriwe nabi ako kajagari gacike kandi ntaho bihuriye iyo babivuga barabidramatizinga barabikabya bigasa nk'aho leta yafunze insengero ibintu byacitse bikavuga mu isi yose bigasa nk'aho hateye ikintu cyo kwanga kwemera cyangwa cyo kwanga imana cyangwa cyo kugira ngo mureke kubeshya abantu bareke kubeshya ntaho bihuriye ntabwo uzaza witwikiriye ikinyoma cy'imana ngo wice abantu abo bantu wica n'ab'imana uburenganzira si urabuvana hehe nanjye mfite uburenganzira ubwo wenda nanjye nabuhawe n'imana bwo kurengera abayo so ntabwo waza ngo untere ubwoba ngo ntandambara rwose bigomba guhagarara ndabibabwira kandi bihagarare bitaragera kure cyangwa bitere n'ibindi bibazo bitoroshye bihagarare so abari bazi ko ntabizi ndabwira ngo ndabizi cyane rwose kandi nsubiremo bikwiye guhagarara bikagira uburyo binyuramo kigiye kubakwa kigiye kubaho hanyuma no mu nzego za leta abazikorera abazirimo abafite uko bemera ibyo bemera ibyo bakurikiza babikurikize mu buryo bw'amategeko batandukanye ibintu batandukanye kuba minisitiri ukaba n'umupastor at the same time aho ngaho turahitamo kimwe ntabwo ari icyaha ushobora kuba biba byombi ushobora kuba ibintu byose ariko kugira ngo tutangize akazi dushinzwe gukorera abanyarwanda bigomba kugira uko bitandukana reka batware ku kindi kintu kimwe musanzwe mwumva ni iki n'ejo bundi nakivuzeho muri disikuru natanze kuri inoguration
hanyuma nindangiza nsoze tube dutahanye ibyo ngibyo ibindi bizaza hanyuma ku karere akarere turimo izi ntambara ziri mu karere mu Eastern Congo ibindi biraho by'abigera bityo bisukuma biri no mu ahandi fitanye imbibi amateka yabyo ubundi murayazi ariko iteka ahora avugwa ukundi bihora biza bityo abantu bakaza bavuga ngo barashaka ibisubizo barangiza bakaba nabo ahubwo bakaba bagatera ibindi bibazo kubera ko barashaka no gukemura ikibazo